warayabonye eh narayabonye ariko wowe uvuze YouTube gusa ndi ndano ntabwo nje kudefanda muyango na muntu je kumudefanda none afite umuntu wazikwiye ni bari ya mashusho araye azatubyura ikintu yagiye gufata yego so muya zamuka bafite muri ma eyes only ibintu byinshi cyane byabo bibikiramo utuntu bifata bari mu rugo bakatwibikira hari gere rumenyana n'umuntu akazi iyo video akayifata akaba ari bisakaza utanabigizemo n'uruhare sibyo none ibi bintu bigatuma imirya none bikava no kukoherezanya ayo mafoto bagashaka no kuzanamo n'imiryango ngiye nk'ubu ngo muri specific chat YouTube twangwa no ni kazungu ka boss ndi kumubwira ni waretse kubera iki burigiye ubone aramamagara iki ngo biki nago umuntu murarimo aramamagara ndimo ndavuga kandi ayano muri space ndimo ndamureba ari kumpamagara ku telefone uzarimo aramamagara kujya yererekana iki nge nari ndimo ndakubwira sibyo ibi bintu bimaje kuzajya biva noneho ku muntu bafashe video ye bakayisharinga bagashaka no kwinjira no mu miryango ngo urabona ngo runaka ngo narunaka ngo twese uyu mutipe witwa kazungu ka boss ndekanze nkore screenshot amachat yemuyashyirano kuri dashboard mureba abo bantu bitanga umwitanga naba blogger mufite ngabo ba blogger ba mbere unanasaba ukambwira ati se ibyo bintu wa postinze wabikuyeho sibyo igihe cyose utazukuri Guva ngo nimuzongere ngo kumbwira ubusango ribunga abantu ngo bayifashe nk'aho ngo bagira ngo ni kwase ngo bagende ngo bajye kurega. Mane ntago ribu ni urwego rwashyiriweho abaturage kugira ngo bavuge ikibazo badashoboye kwikemurira. Sibyo ariko niba umuntu agusabye agusaba ku neza ngo kuraho iki kintu kuko ntago uza amakuru yacyo ukamusamira ejo kandi yitwa ngo uri umu blogger ahubwo ni mwe burozi muri abarozi pe. Muyango ngaho dore nguyu fungura microphone wivugira okay mukanye ndaje mwakire urukumva azatwibwire ko ntabwo space za gutinda kuko ibintu biratangaje nababaje ariko ndaje nakire muyango mukanya ibyo ngibyo uko tubwira ibyo ngibyo izo screenshots zizane so muyandi magambo rero nkuko mubizi birabibabaje cyangwa biratangaje kubona muting aho gato yagate so biba bitangaje cyangwa bibabaje kubona ibintu nk'ibingibi bimaze kuba too much ndavuga nti no ibi bintu bishoboka bite noneho muyango ntabwo mvugana nawe muyango nta nimero yongira noneho nagiye kumushaka kuri Instagram nsanga bamugeje kuri extent yuko platform ya Instagram itari ndavuga uretse gato ibi bintu bishobora gupushinga umuntu ku buryo bashobora no kumugeza naho platform yayo ayihidinga wewe hidinga nka sosiyete turimo turagana he nanyuze ku bantu bazi umuntu uko iki muntu ahagaze so ndavuga nti rero uko biri kose uko byagenda kose reka tuvugane na muyango aravuga ati aho nagerageje kuvugana nawe navuganye n'uri umubyeyi numva afite agahinda gakabije ndavuga rero kugira agahinda ni kimwe no gukora amanyanga ndima ni ikindi cyangwa no gukora ibintu bidahwitse ni kimwe kwiyandarika no gukora ibitari byo ndavuga reka tuze kuganira na muyango yemera yo gutanga platform tukaganiraho ku bintu byubaka azironga bidasenya njyewe ndi tayari kugira ngo dukore icyo kintu cyangwa dukoreshe platform icyo gihe ngayo nguko muyango wiriwe neza gutfa amakuru yawe meze neza meze neza ndure nabonye n'umugore muri single connected hafi kuza gukora ubukwe nizere ko aba bakobwa babawe bazaza gutya bakankura mu bwanwa bakambwira ati mutware ndaje nta kibazo muya wi umeze neza urakomeye kigali meze ite ku isi bo bite mamwaduhaye sho shanda unyine urebeye inyuma akazi biragenda mu rugo tumeze neza nta kibazo okay rero ngiye burya nkorera imbere ntabwo ngiye nzi kunyura ahangaha ngo nkate njye hariya hirya ngo ngaruka aha njye ngira straight to the point ugiye kuri YouTube title urasanga ikiganiro niba ari hehe nabibonye sinzi YouTube channel ugera kuri YouTube ugasanga ngo
amashusho ya muyango cyangwa video z'uga cyangwa video z'ubusambanyi za muyango bagakora gutyo inyandiko n'ikoresha inyandiko ziri ku YouTube ndetse n'ibiri kuna ma headline bagafata ifoto yawe isanzwe bagashyira bakavuga ati amafoto ya muyango ari gusambana cyangwa y'ubusambanyi so ibyo bintu bimaze kuba too much cyangwa byakubyimaje kugaragara kenshi cyane tuvugana urabona ngo yiwana urashaka kugira ikintu bivuga ko muyango ayo mashusho warayabonye eh narayabonye ariko uwo vuze YouTube gusa YouTube aho ni hadi hamwe ni hake ushobora kubibona ariko ugiye nko mu ma WhatsApp y'abantu mu ma Snap nyine kuri social media z'abantu sha ho biri too much kurusha nizo za YouTube na ma Instagram byinshi biri kuri iyo video narayibonye ababihererekanye nuvanga ababihererekanye babazanye none Instagram yawe barayihakinze oya iriho ahubwo nuko nari nsigaye posting ifoto nkahita mbona nk'umuntu aje nko muri comment yanditsemo nk'ibintu ngo we ngo nabo nyine ibintu bitangaje nari narareke mvuga reka mbanze ndekere gupostinga ndebe ahantu ibintu biri kugana ariko nabonye byabaye too much rwose okay so rero turashaka kugira ngo tumenye like ntabwo turimo kuganira nka sosiyete nk'aha ngaha nk'abantu nk'abavandimwe turimo turaganira turimo ngo tuganire nawe utubwire so iyi video nanjye nayibonye da turabona video y'umukobwa ntabwo niyo mvuge ngo niwe kuko ufite ukuntu ntabwo arasinza guhamya ko ari wowe kuko ntabwo nari mpari tuvuge umukobwa kugeza amasaha njye nabonye ameze nka muyango cyangwa ari muyango asa na muyango hari ahantu wari uri hehe byari bimeze gute wisanze hari ahantu gute icyo ni kimwe uretse gato njye nta miyaga twumvikane twabonye video ndashaka kugira ngo utubwire iriya video imva niva iriya video no kuyitirirwa ni wowe niba ari wowe yageze hanze gute wabare bigize n'uruhare kugira ngo ije hanze icyo ni kimwe niba atari wowe kubera ko iri kukwitirirwa ikindi cya kabiri ikindi irimo gusakaza sote ngiye kuvuga ijambo utubwire ukuntu wabonye iriya video nuko yagenze ubitubwire noneho tusabe uburyo abantu bahagarara gusakaza iriya video ngayo nguko ijambo ni iryawe ni ukuvuga iriya video nayibonye hashize igihe kinini hashize nk'ibyumweru nka bibiri niba ntibeshye muri kunyumva hashize nk'ibyumweru bibiri iyo video umuntu wa mbere wayimpaye ni umushuti wanjye arambwira ngo hano hari video hari umuntu umbaje ngo uwo muntu ni wowe mbanza kugira ngo ni blag iyo video ndayireba mbona aho hantu simpazi mbona abo bantu simbazi mbona nyine ibintu byose pu mbica amazi ndavuga ni bya bindi bya social media ndabireka iyo video nyihereza umushuti wanjye amaze iyi video wayibonye mbarundebere neza